Hari abantu batavugwa mu itangazamakuru, ariko ubuzima bwabo bufite aho buhuriye n'ibyishimo by'abantu benshi. Uyu munsi Rayon Sport, umuziki w'u Rwanda n'indi miryango myinshi bahuriye mu gahinda kamwe, guherekeza Dr Charles Mugemana mu nzira ye ya nyuma. Ese wari uzi ko uyu muganga yakoraga inyuma y'amazina akomeye, ari nawe mubyeyi w'umuhanzi Queen Cha? Ariko ikirenze agahinda, hari ubutumwa bukomeye benshi bavanye muri uyu muhango. Uyu munsi habaye umuhango wo gushyingura Dr Charles Mugemana, muganga wari uzwi cyane mu mupira w'amaguru mu Rwanda, cyane cyane nk'umuganga w'ikipe ya Rayon Sport. Dr Charles Mugemana yari umuntu wagize uruhare rukomeye mu buzima bw'abakinnyi benshi, abakiniye Rayon Sport n'abandi. Yabereye muganga inama, ndetse rimwe na rimwe akababera n'umubyeyi. Mu muhango wo kumuherekeza, imbaga y'abantu bari bitabiriye harimo abagize umuryango, abakinnyi ba Rayon Sport, inshuti n'abakoranye nawe, n'abantu bo mu ruganda rw'imyidagaduro, kubera ko yari n'umubyeyi w'umuhanzi Queen Cha. By'umwihariko Twagirimana Tade, wahoze ari perezida w'ikipe ya Rayon Sport, yari mu baje kwifatanya n'umuryango mu kababaro. Kuba yari ahari bigaragaza ko Dr Mugemana atari umuganga gusa, ahubwo ari igice cy'amateka n'umuryango wa Rayon Sport. Amarira, amagambo y'ihumure n'amasengesho byiganje muri uyu muhango, benshi bavuga ko Dr Mugemana yari umuntu w'umutima mwiza, uharanira akazi ke mu bwitange, atitaye ku kuba atavugwa cyane mu itangazamakuru. Ku ruhande rwa Queen Cha, benshi bagaragaje ko nubwo ari umuhanzi uzwi, uyu munsi yari umwana uri mu gahinda, ukeneye ihumure nk'abandi bose. Uyu muhango wagaragaje ikintu gikomeye: izina ryiza n'ibikorwa byiza ntibipfa. Iri ni isomo rikomeye kuri twese. Abantu benshi bamenyekana kubera ibyo bavuga cyangwa ibyo bagaragaza, ariko hari abandi bubaka izina ryabo mu bikorwa by'indangagaciro. Dr Mugemana yibukijwe nk'umuntu wakoraga mu ituze, ariko asize umurage wo kubaha, urukundo n'ubumuntu. Ni isomo ritwibutsa ko kuba uzwi ntabwo ari byo by'ingenzi. Icy'ingenzi ni uko witwaye ku bandi, ni uko uzibukwa igihe utagihari. Ese wowe urifuza ko bazakwibuka gute igihe utagihari? Ni igihe ibikorwa byawe bya buri munsi bishobora gusigira abandi icyizere cyo kubaho. Tekereza kuri icyo kibazo, wowe usubize uko ubyumva mu bitekerezo byawe. Niba iyi nkuru igukoze ku mutima, ntiwibagirwe kuyisharinga abandi kugira ngo ubutumwa bwawe bugere kuri benshi. Kanda follow na subscribe, kuko hano tuganira ku nkuru zubaka, zigisha kandi zihindura benshi. Tuzakomeza kukugezaho inkuru z'ukuri kandi z'abantu nyabo, n'amasomo atuma twibaza uwo turi. Murakoze cyane.